Banyarwanda, mu gihe twizize icyumweru cyahariwe kurinda ibidukikije, Polisi y'u Rwanda iributsa ibikurikira: kwirinda guca mu busitani, kwirinda gucira aho ubonye hose, kwirinda kujugunya uducupa mu muhanda, kwirinda guca indabyo n'amashami y'ibiti witwaje ibyo ari byo byose. Ibyo byose biteza umutekano muke mu kwangiza ibidukikije, yaba aho tugenda cyangwa mu mwuka duhumeka, by'umwihariko mu kwangiza ubuzima bwacu. Unyuranyije n'ibyo abihanirwa n'amategeko. Ntimuzi ko kwambuka umuhanda utagenzuye aho ibinyabiziga bituruka bishobora guteza impanuka ndetse bikaba byakuviramo kwangiza ubuzima bwawe. Gira uruhare mu kubungabunga ibidukikije, duharanira ubuzima bwiza mu kubaka igihugu cyacu. Ubu butumwa bugezweho na Polisi y'u Rwanda.